kubaho neza kwa Afrika n'abaturage bayo, gutera imbere no kubana mu mahoro. Birashoboka neza cyane ko ari ibintu byagerwaho ari uko uyu mugabane wongeye kugenzurwa n'abanyaburayi bawukolonije n'ubundi mu myaka yashize. Ibyo ni ibintu bikwiye cyane ko byakorwa bikagerwaho vuba kandi nta kubyicoza uko ari ko kose cyangwa se kuba byakwitwa ko hari amakosa yariyo yose abakoloniza Afrika bonde bushya bagere kwaho, kuko ari ibintu byaba bikozwe ku neza y'ikiremwa muntu muri rusange. Abanyafrika bakeneshwa n'imyumvire yo hasi cyane iranga ababategeka, barabasahura, barabica, bakabafunga uko bashaka ku buryo n'ubundi ari abacakara babategetse b'ibihugu byabo. Ayo ni amagambo yava mu kanwa kandi nk'ubu mu kinyejana cya 2021 agatinyuka kuvuga ibyo kandi akaba yabishimangira ahera kuki. Ese ababivuga baba babifitiye ibisobanuro byumvikana cyangwa biba ari ukweshongora gusa cyangwa kugerageza gushyira mu bikorwa by'ubusahuzi bw'uburengerazuba bwese mu migenzereze yabaranze n'ubundi kuva kera, kongeraho na politiki z'irondaruhu n'agasuzuguro bisanganiwe gusa ku Banyafrika? Ibyo ni ibintu warebera nk'umunyandiko ya Bwana Boris Johnson wabaye minisitiri w'intebe w'Ubwongereza kuva mu 2019 kugeza ejo bonde mu 2022. Cyakora kandi kaba Nanone inyandiko yashyize ahagaragara mu 2002 mbere yo kubarizwa muri uwo mwanya. Ntabwo wakwishoka ko yaba yarakiri muto wenda atazi ibyo avuga cyangwa ubwa kaba n'ubundi atari ibitekerezo yaragifite na nyuma yo kuyobora guverinoma y'Ubwongereza. Mu nyandiko ye rero mu kinyamakuru The Spectator, Bwana Johnson yabarizwa kecyo gihe mu buyobozi bw'ubwanditse bukuru bwacyo ari umunyamakuru bwo ngobwo, yarageza tubonde neshya no umugabane wa Afrika wagushije kuba n'ubukoloni bwahakorwaga n'abanyaburayi bwararangiye. No mugabane tuba twaragejeje kuri byinshi n'iterambere rihambaye cyane, kuko hasanzwe hanabarizwa iby'ingenzi byose bikenewe kugira ngo bigerweho neza kandi byihuse. Ufate nk'urugero ruto gusa mu kuba nk'ubwo iyo bitaba twebwe n'ubu nta gihingwa na kimwe ngandura bukungu baba bafite banashingiraho iby'ibanze nibura bohereza mu mahanga. Byasabye kwa Bongereza n'abandi banyaburayi babakolonizaga babibahatira, ahandi bigakorwa ku ngufu batazi n'ibyari byo cyangwa icyo byamazwa. Abandi byasabye kuberekera igihe cyose nk'abana bato bibitamba mbuga, kandi n'ubu ubutaka n'ubwabo barabufite ariko benshi ntabyo babasha gukora. Kubera iki? Nuko nta ukibarizwayo wo kubiberekera ngo abihe umurongo. Ati uyu munsi ni umugabane w'ibyago byose n'ubukene bukabije kurusha ahandi hose, ariko ibyo nibo bireba ubwabo. Ntabwo bashobora igihe cyose kujya babyegeka ku bandi nkatwa Abongereza ndetse n'abandi babakolonije. Ibyo byararangiye, ahubwo ni ingaruka zo kuba nyine tutakihabarizwa ngo tubayobore mu cyerekezo gikwiye tuberekere uko n'ibintu bikorwa. Nicyo kibazo abanyafrika bafite muri rusange nta kindi. Ikibazo ntabwo gikwiriye kuba ari uko twigeze kuba tubayobora, ahubwo ikibazo ubu ngubu nuko tutakibayobora ngo tubereke inzira ikwiye banyuzamo ibintu n'uko ibihugu bitegekwa. Fata igihugu nka Uganda, iyahoze ari imwe muri koloni zacu yetwa isaro rya Afrika. Ese riracyari isaro koko? Aho niho wamenyera neza rero ko kubayobora byari bifite icyo bibamariye. Ni urugero rwose wabireberaho ko ubukoloni bw'Abongereza bwari bubo bafite akamaro kanini cyane nk'umugabane wose. Ahubwo ese twakoze ubukoloni? Yego, ku ruhande rw'Ubwongereza byabaye inshingano nk'ubwo yebanze ya Frederick Luger wakolonije ubwami bwa Buganda mu myaka y'1890 akarwanya Abarabu babacuruzaga bunyamaswa mu bucakara. Kandi Nanone ntimukamire bungure ubugoryi ndetse n'ibinyoma bijyana n'uko twahateye ibyo bihingwa ngandura bukungu ngo tubahutaza bidasanzwe kandi ngo atari nabyo bari bakeneye da. Abongereza babahingishije ikawa, itabi n'ipamba, kandi ni nabyo byari bikwiye gukorwa. Ni ibihingwa byari biyoboye isoko mpuzamahanga ryari rigezweho. Iyo tubareka rero bakikorera ibyabo mu bitekerezo byabo, nta kindi bari kwitaho cyangwa kwerengera kitari ukwihingira nk'ibitoki ndetse n'ibindi biraho gusa n'imbuto zo mu mashyamba hari uyu munsi zitakiribwa, bari kuguma muri ibyo. Ni ubukungu bw'ahantu bwabwo n'abahatuye ubukoloni bwashyize imbere bijyanishijwe n'iterambere ryari rigezweho. Ubwo rero byumvikane neza cyane ko Afurika ubu ngubu ari umugabane uraharindimuka, kandi aho harindimuka ni naho yahoze n'ubundi. Igihe kimwe neburiye byayo byagize uruhengekerezo ni igihe yayoborwaga n'abanyaburayi. Nta kandi gakiza rero cyangwa se cyagira icyo kiyemarira n'abayituye kitari ukuba bahoze bayikoloneza bakongera gusubirayo bakaberekera Nanone babaganisha mu cyerekezo nyacyo n'inzira zabageza mu iterambere ntabwo bazi iyo berekeza. Basa n'abari mwecura burende nekera gati tugomba n'ubundi kuberekera uko ibijyana n'ubutegetsi bukwiye n'imibereho myiza bikorwa. Naho ubwabo abanyafrika muri rusange ntabyo bazigera bishoboza, bazahora uko bari nta kizabahindukaho na gito. Muzaba mubireba mwese kandi nabo nibabumva mbeshya igihe kizagere banyomoze. Ubu bwo ntaho bahera.
nibyinshi Boris Johnson icyo gihe yanditse kuri iyi ngingo bitabura n'ubundi kwibazwaho cyane, abandi nabo bakabisesengura mu buryo butandukanye, bamwe bati ni ukuvumirwa kugahera gusa uwo munyagwa, ariko abandi bakagira ukuri runaka babyumvamo. Ibyo bya Boris Johnson nibyo mu myaka yashize, ariko ibitekerezo byo kuba hari abakongera gukoloniza umugabane wa Afrika mu bukoloni bitu bwo busirimu bwajyanishwa n'imyitwarire yo muri ibi bihe mu kinyejana cya 2021 n'inge ngo bagarukaho cyane mu biganiro hirya no hino kwese, bamwe bakabishimangira bagira bati nicyo cyonye na Afrika ikeneye ubu ngubu, kuko n'ubundi uretse guhinduranya gusa amaboko aberekera naho ubundi ntacyo abanyafrika barishoboza ubwabo na kimwe, barava ku ruhande rw'Abanyaburayi n'Abanyamerika bakerekerwa noneho n'Abashinwa cyangwa se Abarusiya, byose ntatandukaniro na rimwe ribirimo, hari amabwiriza buri gihe n'icyerekezo bagomba gukurikiza bagenerwa n'abandi byanze bikunze. Naho ubwigenge bwabo igice kinini burangirira gusa kukuba hari amabendera yetwaye ibihugu byabo gusa nta kindi, n'igice gusa cy'ubwo bwigenge bafite kandi aba bategeka ubwabo nibo batabasha kubirenga ngo biganishe aho bashaka koko. Kuri ingingo uheruka ko bica bigaceka kurusha bose, we no muherwe w'umunyamerika kabuhariwe mu kazi k'intambara n'ubucanshuro bwa na Eric Tin Prince yahoze ari umusirikare mw'ishami kabuhariwe ry'abakomando b'aba US Navy, yanashinze umwe mu mitwe ihambaye ku isi y'abarwanyi b'abacanshuro PMC Blackwater. Abo ni abarwanyi batangiye ibiraka byabo kuva mu 2003 bakorana na CIA mu guhiga Osama bin Laden cyangwa no mu ntambara muri Afghanistan na Iraq ndetse n'ahandi. Eric Prince ni igihangange cy'umunyamerika unakomoka mu miryango y'abaherwe n'ubuwande nka se Edgar Prince, akaba na musaza wa Madame Betsy DeVos wabarijwe muri guverinoma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nka minisitiri w'uburezi, ubucuruzi na politiki cyangwa imitegekere ku modeli w'abanyamerika ntabangana rimwe ribirimo. Kuri uyu bwana Eric Prince rero avuga ko Afrika kimwe na Amerika y'Epfo ari imigabane ikwiriye gukolonizwa nanone byihuse, agasaba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahubwo kwihutira kubishyira mu bikorwa kuko abahatuye ngo bazamarwa n'ubutegetsi bwabo bw'Abahinduye Abacakara n'ingaruzwa muheto zo mu kinyejana cya 2021, ngo bakeneye abagomba kubafata akaboko no kubayobora kuko ibihabera ngo bidatandukanye cyane n'ibyo mu bihe by'imyaka magana yabanjirije vuka rya Yezu. Inzobere mu by'igisirikare n'ubutasi ndetse na politiki, ibyo we avuga nk'igayi cyangwa se umurwanyi, birumvikana ko nta mwanya wa politiki yabarizwamo, abyisanzuyemo cyane uko ashaka bigarukaho kenshi mu itangazamakuru, ariko ntanduru zamuvuzwaho uretse kumutuka gusa kuri bamwe bikarangiriraho nta kindi. Nta kabuzo ubwo ngo ni nabyasangiye na benshi mu babarizwa mu myanya y'ubuhangange afite nawe, haba mu butegetsi mu burengerazuba bwese n'abandi betwe nshabwenge mu Burayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuki rero ngo yumva ari igihe kigeze rwose ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabo zifatanije nabo bishyire hamwe batabare Abanyafurika n'Abanyamerika y'Epfo babakolonize bwangu kandi ku neza y'abahatuye. Then it's time for us to just put to put the imperial hat back on to say. Ati kuri twebwe ikindi kintu cyo gihe cyo kongera kwambara ingofero y'ubwami bw'abami tukabakoloniza nanone. Ni twebwe dufite inshingano zo gutegeka ibyo bihugu nanone kuko bangirabyo badashoboye kubiyobora no kwiyobora. Iyo ibintu bikabije rero biba bikabije nyine bigomba guhagarikwa, ni inshingano zacu. Abanyafrika henshi ntabwo bashobora kwiyobora cyangwa kuba hari aho bakwiganisha hariho hose. Abitwa ko bari ku butegetsi ntaho baganisha abo bategeka nabo ntibazi iyo bajya. Guverinoma zabo ntacyo zimaze, nta nicyo bashoboye gukora n'ugusahura byose ahubwo bakarunda mu mifuko yabo ubundi bakajya kwihahirira ibyo bashaka no kunezererwa i Burayi n'imiryango yabo. None ubwo biravuga ko bakwiye kongera gukolonizwa nk'uko bigarukaho? Yego cyane rwose. Twibukiranije gato mu mateka haryo ubundi byagenze bite? Abo bose bakomeza gukora akoranaho bavuga bati Afrika ni isubizwe rwose mu bukoloni, ubundi yabugeze mite? Yabwevanyemo sahubwo. Muri rusange ni intambara ikinyuranyo cy'intwaro n'ubumenyi muri byinshi abanyaburayi n'abandi mu burengerazuba bwese barusha kure cyane abanyafrika, ni nabyo byabahaye n'ubundi bushobozi bwo kubakoloniza. Muri ibyo bihe Abongereza, Abafaransa, Abanya-Espanya na Portugal kimwe n'abandi babiraramo habaho ngaho muri Afrika na Amerika y'Epfo bose babashyira munsi y'ibirato byabo. Ubu bwo rero abo banyafrika nyine bashoboye icyo imbere y'abo banyaburayi n'abanyamerika, dore ko ari n'abamwe n'ubundi abitwa abanyamerika ari abanyaburayi bahungiye yo bakahaguma akaba ariho bahindura iwabo. Ese nk'ubwo bibaye ku ngufu ikoranabuhanga n'ubumenyi nk'ibyakoreshejwe kera, ubundi uyu munsi bananirwa n'ubundi kubakoloniza ko ari nacyo kibazwa? Ahubwo imiti, intwaro, ubumenyi bwose n'ikoranabuhanga kugeza ku gutunganya imitungo karemano inabarizwa muri Afrika kugeza ku mashuri cyangwa se uburezi yewe no kuguza amafaranga, igice kinini cy'ibyo byose abanyafrika nabo bakeneye byose bagomba kugira abandi babikesha byanze bikunze hanze y'uyu mugabane wabo.
nk'ubwo bijya byemezwa ko uyu munsi uburezi aho buri ku mugabane wa Afrika buramutse butejwe imbere mu gihe cy'imyaka ijana yose mu burengerazuba bw'isi ho bwarahagaze hamwe gusa aho buri nta kindi bakora mu kubuteza imbere ngo ubwari bwo nebura byajya kujya ku kigero kimwe ese mwepiganwa rero ninde wishingiye kurendo ndahubwo ko muri iyo myaka ijana noneho yajya kugera ikinyuranyo cyarafukutse kurushaho ari Kigali Afrika noneho yarasigaye nyuma yabi imyaka igihumbi abazaringanira byanyuze mu zihenzira kuri iyo ngingo ndetse n'izo zindi zose twagarutseho nk'amaturufu yabahaye ubushobozi bwo kubakoloniza mu myaka yashize Nanone binyuze mu ngufu n'intambara nk'uko byagenze kera abanyafurika bashobora gukolonizwa cyane rwose nanone ahubwo wenda hari nabo kuyoboka bagaruka kubakoloniza ngo babane nabo gutyo gusa bececekeye nta kugumuka n'ubundi buhanga nabo bungutse batakina batinya cyane nka kera batari bazi neza niba ari n'abantu nkabo koko wende byo nabyo byagira icyo bibarengeraho ariko ubuka n'abakoloni bagarukana nabwo bwaba busobanuye kuba yoboka nyine ku ngufu cyangwa kurimbuka nta kindi nk'uko baje na kera kose n'ubundi ibyo nta wamenya neza uko byagenda byaba ari nko gutekereza gushengiye kwigenekereza byabamo impaka nyinshi wenda nyamara muri izo ngero ebyiri mu Burayi uko Boris Johnson yabigarutseho mu myaka yashize cyangwa se uyu munyamerika Eric Prince vuba ahangaha kuba Afrika yakongera gukolonizwa ngo byashoboka cyane nk'uko binagaragazwa n'abandi bari menshi abwengeza abanyafrika ubwabo nk'umunyakenya Professor Patrick Otieno Lumumba wamamaye cyane mu mbwirwa ruhame zitoza abandi ugushyira hamwe kw'abanyafrika ngo uyu mugabane kuko nowe intege nke cyane ukabukebura byinshi cyane abandi bagezeho mu myaka yashize gushyira hamwe konyene ngo niyo mahitamo bafite nibura mu kwirinda kuba bagwa mu bukoloni bwanyuze kwa mu nzira ya 2025 gusiri imbere ibintu bikomeje uko biri ubu ngubu abantu tukababwira bagakomeza kwinangira bizereka ku bintu bimwe n'amahame yo kuba banya mwegendaho Afrika izatakaza byose ahubwo iyo myaka izajya no kugera haravutse nk'ubwo ibindi bihugu byinshi bishya Bimwe uko tubeze ubu ngubu bizaba byaracekaguritsemo ibice kugeza ubwo ushobora kuba ari umugabane uzabubarizwamo ibihugu ijana nibura ibyo nabyo bizajya kugerwaho rero n'ubukoloni bwarashinze imizi nanone iby'ubwigenge ari nk'umugani gusa n'amateka yahahise ku Banyafurika iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2127 iFix Technology Limited we are Apple devices experts Waba wifuza sale nziza yo gukorera mu bukwe inama cyangwa ibindi birori bitandukanye gana Inzozi Park Ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe muri Inzozi Park bar restaurant tubakira no bwuzu muri Inzozi Park kandi tubafite n'izindi services zitandukanye nka decoration sumisation kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye tunataga service ya food catering ahariho hose izo services zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga handi Inzozi Park dukorera igahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Merez Inzozi Park duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 932